Abaturage kamfe kajya kubashyira mu byiciro, ariko aka kazi ni danger. Sinzi kabisa, mbanze mpere kuri ruriya rugo ndase buriya hakinze bariyora. Aramutse sha. Aramukuba cyangwa uramukuzirika, urashaka iki hano? Wacha nawe ntabwo umenya kwakira abantu bakuru. Oya, urumva ukuntu uvugeje undi bwisake. Isiko ubundi arahari. Nawe si cyasha. Cyana cyararese. Ngira aho swarisha. Nawe si cyari. Cyana. Ubuyobozi niyo mpamvu ngiye nzabuvaho kugira ngo inyana z'imbwa zijye zinasuzuma. Ngiye wakena mba ariko mba ariko aho kugira ngo nsuzugwa n'ibyo ndegura kabisa ndegura ariko. Agatabura kanije umwana wanjye yabaye ikifaburi bite saa moya none urasonje ubu ngubu koko? Mbabarira umbwize ukuri, inzara irakwishe, ntiwarariye, wabaye iki? Si umuntu uvuga ngo avuga ngo ni umuyobozi umwubise. Umuyobozi isundi ko abayobozi twatoye muri iki gihugu ari babiri, ni mudugudu na perezida. Ari perezida uvuye hano? Ni mudugudu. Okay. Ako numvisha agenda yitutumba ngagiye kwegwa ubundi waziyamamaza. Yego sha, Imana rwose, Imana iranankunda, ufite suzu ubwenge, ngiye kwiyamamaza natamo umuyobozi. Urumva? Humura nawe ugiye kugenda ujya wibanga none ubwe ko ufite papa w'umuyobozi. Urumva? Humura. Akiyo migani yawe muzehe. Yore wa mwana kutarakura utazi ibyabaye. Urwanda twararwaniye. Se ndambije aha ngaha ntaravugaga ari kwijyana. Murakomeza kwihangana, tuba turimo dukemura n'ibindi bibazo byaje mbere, ariko turangira ikibazo cya muzehe Rwiri, tugiye noneho ku kibazo umusaza Binyagwa yaje kuduha kare. Binyagwa, tubwira ikibazo cyawe ufite kandi urase ku ntego kandi vuba. Nyakubahwa rwose muyobozi, ikibazo cya mbere nakubwiye ngo mu moko uzi y'ubutayu buba kuri iyi si muwe mushaka irindi zina. Nshingiye kuki ubu tuvugana mu isambu yanjye hose hahindutse ubutayu. Umuntu yaje afata inka ze aziroha mu myaka irona ihahindura nk'umuhanda. Icyo ndacyumva, ahubwo reka nkubaze, izo nka yazicyuye zihaze? Ushatse kuvuga iki? Nta n'umuturage wundi ushobora kugira itungo rye ryitwa n'inzara ufite amasambu kandi arimo ibyo kurya by'amatungo. Amatungo y'abandi ugereka ahage, ubwo niko ntegetse kandi itungo n'ibidatunganye cyangwa bitahawe n'umugisha Nyagasani. Umva ngubwira wa musaza kuki batahaye umudugudu udasoko guhita gutambikana nkawe. Wonye imbwa vuba yicira icyare, nturebe ukuntu uri kunyigiraho. Nyamara sinigeze nguhemukira. Kandi ikindi mwe munshakira n'imfashanyo kuko inzu yanjye ubu yagiye, sinzi aho kuba cyangwa nze kuba iwawe. Nge ndigendeye Binyagwa ndavuga nkagenda. Kwakubakira ntabwo urimo. Binyagwa ndavuga nkagenda kandi wowe ntuzisazire. Akatokanisha bakosisha utangiye no kujya unsakukaza. Aho mbere umuyobozi utangiye kwitwara nk'ikihebe kuko ufite so umuyobozi. Papa, igitwe kimwe cya mugongo gira ibikuta bingahe? Igitwe kimwe cya mugongo gira ibikuta bine utabaremo iby'imbere. Ubu tuvugane yakisiganye kimwe kandi nacyo cyatumariye. Kagenda habaye iki? Yamvuye imaze kugwa ese wayibonye? Ndayireba kukumba shingwe. Ni ibikoze. Kagenda. Ndabizi wabajwe na boxer yawe yagiye mu by'imbere. Kagenda. Ahubwo tata nabunuje. Kugira ngo ataguseka. Nakuzana ya indi wacuruguzanyaga wese kera. Aba ari ugondeka. Kwa mwana ugiye kujya intamaza no mu baturage koko nani nari nibyariye ikishi rwose. Mbega mudugudu. Mbivuga. Sinzongera kukuregera, nawe ufite ibibazo byawe. Gumana ibibazo byawe nabyo. Gumana ibibazo byawe. Komero karagwira.